batangiye bamushimuta bamukorera n'iyicarubozo noneho no muri jugement y'urubanza twese twabonye ibyo leta yarabihakanye kandi n'inzego z'ubutegetsi zarabihakanye ndetse n'inzego z'ubucamanza. Ese Perezida Kagame ashyigikiye ibi bikorwa inshuro nyinshi arabirwanya, muba abantu barategereje ko yava hari Perezida akifungiranye aho yifungiranye nta uzaho aba nta umuvugisha barataba. Uri nyishyamba itaza cyashaka sibyo uracyumva neza n'ubundi buryo ni ubwo n'icyo nakubwiraga n'ikihe rero umuntu wese ukora politiki ahitamo uburyo bwo kuyikora. Nyakubahwa senateri Nkunda rwose rekeraho, ubugandi bwawe twarakuvumbuye ntabwo ari ufite ubwenge kurusha abandi kubera ko wongeye ko ikimodoka cyacitse feri utangiye kwikuramo eh mushaka ari uburyo twavuganaga. Niyo mpamvu ndabyumvise ngo birantekereje cyane ati ibibazo ni bandi atari wari muzungu ari kubabwira yuko yagiye i Kigali gukorana n'agatsiko ashaka kugira ngo nyine gakarwanye. None koko igitangaje wagira ngo umuntu baravuganye cyangwa yari abiziho murumva ko muri ino disikuru yavuze ati ati leta iguhaye akaboko ati umwanzi wawe aguhaye akaboko nyine ngo akakwiyegereza ukaza kumwegera nyine ngo waburi iki ngo waburi inyeshyamba ngo itazi icyo ishaka ubwo arashaka kuzatwemeza ko we yari azi icyo ashaka kurahagutse ngakureho nyine kajya kurwanya agatsiko. Nta kibazo Yehode ntibirarenga uburyo uzasobanurira abanyarwanda uti dore icyo nakoze dore icyo nakoze dore icyo nakoze nubwo dore agatsiko kavuyeho sibyo nubwo ntashidikanya ko ashobora kuba ari mutuntu uzabisobanura ndavanga muri iyo sanyo sinshaka no kuyihinduka. Niki gishobora gufasha umuntu guhinduka akava mu matiku akajya noneho aho uri kwita ko atari mu matiku witanze urugero byaza kumfasha uti kubera iki wari mu matiku uvuga ngo iyi leta ni agatsiko k'amabanga none urimo muri leta munakase yagiye mu gatsiko k'amabanga. Reka nkubwire ikintu Ange, njyewe ntabwo ndi umwanditsi w'amateka ntabwo uzi umusipa isitori ariko nta kibanga mbaza nabwire niba ushaka gusoma amateka niba ushaka kwandika amateka niba wumva ibyo bintu navuze kera hari icyo byakumarira uzagenda ubigumemo uzajye no kubikuza mutabaruka ati nyakubahwa senateri Vode ushobora kubwira abanyarwanda ko wavuye mu bubwa ko wavuye mu bubwa ukisanga noneho nyine uri muri gukora leta ati wiyita agatsiko k'amabandi ati none umuntu ukawicayemo rero noneho Vode burya mu bibiro we burya aza kubara undi muntu nyine nk'umuntu udafite icyo yishinja w'umuntu w'umuyobozi ufatika ikintu yari guhita avuga ari kuvuga ati kuko niba gukora yambaje ati dushobora guhera kuri isitori yawe tukabona temoignage ubuhamya bushobora guhindura n'abandi bari aho wahoze bifuza kuba baza nyine aheza aho uri uyu munsi buryo iyo aza kuba nta kintu yishinja yari guhita avuga ati wiyi byarabaye agasobanura ariko guhita ngo ikibazo agahita atangira kukinaho umunyamakuru ngo ngende kwiyamye ngo ngende muri future uraho ngaho nk'umuyobozi kugira ngo ufashe abaturage kumva ubwo iyo message ntanze ku gatsiko kose muraho ngaho mu buyobozi muraho muri gukorera ku bw'inyungu z'abaturage nimba mugomba kureba ntimugomba kureba inda zanyu gusa niyo mpamvu amari ari menshi yahurireba ndireba muri future wabonye isi gihugu wajyanye n'igihugu muri future wagiye isi gihugu tukakibona ukibona muri icyo gihugu muri abo banyagihugu muri future kwica icyo kibazo abanyarwanda dufite kugira abayobozi bareba hafi bareba imbere ku zuru ryabo ntibaharenze icyo ndumva icyo kintu twakuramo ariyo mpamvu bigarutseho nubwo nyine birimo intuzi ariko aho kantu nyine kugira abayobozi bareba muri future y'igihugu bajyanye n'abo bayoboye. Rwanda Paul Kagame yemereye abaturage bo mu murenge wa Gitambi mu karere ka Rusizi imodoka izajya ibafasha mu ngendo ndetse no kurushaho kunoza imihahirane. Ubutumwa aba baturage babugejejweho na Minisitiri w'ibikorwa remezo Claver Gatete mu ruzinduko rw'iminsi ibiri yagiriye mu karere ka Rusizi rugamije gusuzuma imishinga yakorerwa muri Rwanda Paul rwose ndabwiye umuntu wese ku isi ngo mwumve ko ikibazo gikomeye mu Rwanda kuko kubyumvishe ngo Perezida Kagame asigaye aboneka ku buryo bwa bluetooth ubu munyamakuru ari kuvuga ngo kubwira ati shaka ahubwo urabwira abandi muri se perezida kagame gatete perezida kagame gatete arabahaye yakira bityo umunyamakuru rwose nawe ukagera kuko perezida kagame arahagira ubutaka ndetse abanyarwanda muri kuri gisoko tubaha amakuru twabaye n'ibimenyetso nk'uko uko perezida kagame asigaye aboneka niba batangaje ejo niba mbona nyine kuvuga n'abayipo none se ko dusigaye twitiza amagara ye twese rero nzabahamagara mbabwira ngo ndeguye no akandi kantu urubanza rwa Rusesabagina ati ntigeze aburana yaruvuye mu gano muti barusubitse ngo kubera ko ataje ko atabonetse mu rukiko ababuranaga abandi bose bari bahari none uyu munsi
niko yibutse ko izo uburenganzira bwa police sabagina yabonetse ibintu byakomeye mugomba kumuhamagara ntabwo byemeye n'amategeko twakoze buriya buriya twongeye kwasuhuza abakunzi inagisobukiwe nagisobukiwe Kigali TV agasamuzuri karabakoraho agasamuzuri karabamwisha amazi agasamuzuri karabatwika ubwonko abanyarwanda kandi ngira ngo mwumvishe amakuru y'umugabo bita Paul Rusesabagina undi mugabo apfa umugabo umugabo apfa umugabo uyu munsi mwabibonye ko agatsiko kari kwanganishe teatre yo kwibuka ukuntu kakikura mu isoni nuko ukuntu kakikiza igisasu cya kirimbuzi Paul Rusesabagina yagenze gute bati uyu munsi haraba urubanza rw'ubujurire nyine muri ya dosiye ya Paul Rusesabagina na bagenzi be none rero murabizi ko Paul Rusesabagina yanze kujurira kuko nigeze aburana kubera ko yumva ati ngenzi bava hano nemye mwamabandi mwe ntacyo nishinja niyo mudashaka byiza no kumukunde kurira ngo abanyamategeko banjye baburane atubiri mujyana ibyanyu nyine ntabwo ndi muri iyo mikino y'ubukekera n'ubucucu ariko icyo kintu rero cyo kuba yaranze kuburana n'ibintu byakurikiyeho amahanga akabahagurukira byababereye ihurizo niyo mpamvu ubu turi muri sezo yo guhiga yahigaga n'ihigwa yahigaga yahiye ijanja bati reka dufate Paul Rusesabagina tubere ko yakenera kujya mu bujurire noneho namara kujyamo tubimwamwanye noneho Paul Rusesabagina asohoke bityo twikure muri kino kibazo kibasenye kandi kibazonze rwose nishikishe umutwa rya Paul Rusesabagina ariko Paul Rusesabagina kubwira ubutwari arabura ati sha ngomba kubahagama bati Rusesabagina ugomba kwipimisha covid kubera ko ugomba kujya mu rukiko wipimishije umusaza wambaye atamazuru yanjye ntawe mwayakura rero ubwo igisekere kurusha ibindi ni ubutumwa bwatangira Tom Ndahiro agira ati Paul Rusesabagina umuryango wa Paul Rusesabagina nabyo Paul wanyu akemera akaburana na akemera icyaha noneho tukamubabarira agataha ngira ngo abaza kuri social media mwabisomye ubwo butumwa mwabubonye benshi mwanakoze ko comment muvuga muti agatsiko mugeze ahari ndi muka rero bari kugira umuryango inama umuryango wa Paul Rusesabagina ngo niba mubwire yemeye kuburana yemera ibyaha nuko nyine ababarirwe cyangwa se kuri ibihe hano vi yuko ngo anarwaye n'iki babimwamwanye bacaho ko bwo munsi barareba akabona ati ariko sha yabya gitabo cy'imiti nyarwanda kwiyemera mwari kwe Paul akigendera nti muri ko gende ntabwo ariko rwego rwanyu arabarenze utwo dukino twanyu twabana twobuga araturenze mufite ubumuga bwinshi n'ubwenge buke bw'abana b'ukibura mwaka no kuri none se ubundi ko iyo muri kamwe abamwunganira bakaza yifuza bakaza mu rubanza ko atari kwambia buri mucamanza agomba kuvibura ise umucamanza ko ari kuba iwanyu umucamanza agaca urubanza uko abishaka uko mwabiteganyije ariko bwa bwenge bwanyu bucuritse bucyagase mu cyamwe ngo twatuma ntabwo mwatuma ngaho rero mwarabikoze ubyishigishiye ararusoma wewe to wewe Rusesabagina na Paul intwari mu ntwari yarinze abanyarwanda 94 muri miliko yine uyu munsi noneho avuga urwego rw'amikorine agiye ku rwego rw'igihugu yatumye amatara projecteri zose amaso yose areba ibibera mu kadomo mu by'ukuri iyo mubona bose byirengagiza kuvuga ko yateye u Rwanda yafite umutwe w'ingabo icyo bakagishyira ku ruhande ni uko bamaze kumva ko ibyo yari arimo cya gikorwa kindi cy'ubutwari kubera ibi bibera mu gihugu mukaba mwarabishimangiye mukamuhanagura ibyaha ubwo mwamushimutaga mugashimuta ba Sankara mugashimuta abandi yari ku giti ku bwanyu yari ibikorwa nyine by'ubutwari ariko efe mwaratekereje la ntawari kubihanura byari bikomeye ahubwo ndabumva rwose ariko nyine mwihangane mwarobye igifi kinini agasamuzuri kamuzurizuri ndagataka rwose ndakeka nize kongera ugace kubwo butumwa bwa Tom Ndahiro ati muryango wa Rusesabagina nimubwire aburane noneho yemeye ibyasaba imbaga birangirira aho ngaho atahe mbega ukuntu karuhuka Paul yemeye akaburana mbega ukuntu karuhuka kageza muri akabwira umugabo ariko cyane mbese baricuye kugaba mu kiroto bakibaza ukuntu bazagisohokamo kwa kwemera kwabo presha hano muzamufungura sha nimutamufungura muzagufite ingabo mu bitugu tubone ko tubahonda tubakubita amategeko tubakubite politiki muri kubyumva mufite ishimwe ryo kurekura umusaza neza agataha mube nigura ni ikiguzi kuri mwebwe sibyo nta kindi murifuza kubaho murifuza gusohoka cyangwa gukiza ibihanga by'iyo ngoma yanyu murikuri Paul Rusesabagina yisubiriye ubuse
bitabaye ibyo arabahagama bakuru babagakira muri kutwumva muri kano kanya kandi duteza amatwi na Kayonza na Kirehe na Ngoma ariko by'umwihariko abari kudukurikira biciye ku murwa mukuru w'Uburayi i Buruseli aho bose mu ntara ndabasuhuje ndabaramukije kandi kora like kuri uyu mugoroba utwereke ko uhari utwereke ko cya gikoreshwa cy'ubwoba uri kugisohokamo n'uyu munsi sejo today uyu munsi uyu mugoroba kanda like kanda subscribe kanda kuri subscribe cyangwa se kuri subone maze tufatanye ikinyoma n'agatsiko nyinyo kamere yako yose tuyisunike tuyitumure igende kwa mugani wa idamanye intwari yacu Karasira Aimable intwari yacu n'abandi n'abandi ba Mushahidi ba Rashidi ba Cyuma Hassan n'abandi n'abandi sinabibagirwa nawe Teo komera cyane turi mu buzima hari amakosa menshi muri mu buzima ariko turi tukende kuko nibwira agatsiko buri munsi no kwibuka kwiyeza no guhinduka no gusaba imbabazi kandi ni umuti wa byose muri iki ntabwo dakora ikosa ushobora gukora ikosa urikoze ku bwawe ukarikoreshwa cyangwa se ukagwa mu rujijo ukari gukoresha nuko bimeze iyo ikomeye cyane igenewe abanyarwanda bo mu gice bita abamotari uyu munsi nabonye ejo nibwo nabonye itangazo ngo ry'intara y'Iburasirazuba bivuga ko amakoperative y'abamotari yose bagomba kuba yasinye imihigo ngo bitarenze ku kwa mbere iyo mihigo yagatwa murayizi musinye ko muzakora musinye kandi mwemere ko niko gusinya ni kimwe n'ukora ni ikindi uburenganzira bwanyu mwabasore ni mwantu mwe mwabapapa mwe mwabamama mwe mukora muri ako kazi k'umotari mu gihugu hose yewe namwe Iburasirazuba ngo mwasinye imihigo kugira ngo abahumijarike Hunde ko ngumugumo bije icyo cyarangiye mu bibaye bajyane bayirye ko kandi biraye. Mabye bajyane bayitumura itumuka n'ibyo bise ngo Vision 2020. Vision 2020 itumuka n'ibyo byose ibyo binyuma byabo iyo mwabonye mu makuru yo kuri uyu mugoro wa kuri televiziyo y'igihugu bari kuvuga ko abaturage bari gushaka amakonteri y'amashanyarazi mu mugihugu hose ngo bakabwira ko nta yahari. None se iyo bidafite no cyabuze n'amafaranga yo kugira ngo twumva ko kubara amashanyarazi. Wabona ko udafite konteri niba ariko nayo makonteri wowe ushobora gutanga amashanyarazi niba ibyo bikiri paralize abatabyumva muri hehe igihugu kiri paralize abantu barirwa barahabutse barimba bahunga bakyageze ikibe abanyarwanda barashize umugani wa mudamu ariko ikibaza buriya nuko mbaza kuvuzera iyo zibere muri Amerika na za Burayi nta n'umwe ushobora kubona abagenda abaturage bafite bose bibere muri kagonyo yari yagize mugende mugonyo kare nawe mugende mutumuke muri mu banyarwanda muri cyo abanyarwanda byabo igihugu cyabo bacyubake ubwo nyine mujyane muzimu wanyu mugiye kuzimurana nawe ibyo ngiyo abanyarwanda uyu munsi ntabwo bakeneye ibyo ngibyo iyo migonyo yari yanyu mugende siba irambiwe bamotari rero ni cyane ku maso ibyo babemereye izo mashini mugomba kuzanga niba ngombwa bashatse kubikomeraho ni ukuzifata ukagira ngo kajyana hariya abazi bahaye mwese mukitaye kandi bakora akazi kandi polisi yababwiye ko ntabwo zahagarika ntabwo zongera gukoraho ku bw'iyo mashini nimwirangara aho rero amahirwe akabacika mudahagurutse ngo izo asinate zanyu bahite bazihagarika iyo mukomeje iriya mufuro nk'uyu mwatangiye burya asinate bari kubera zivuyeho zose ntibasiye kuba babacaga n'ubundi mwaraboroheye ntibabafatirane ngo bagende baca inyuma mbere mpamvu abo mwita abarideri ntimuzabagendereho muzahaguruke ku giti cyanyu mugende musaba uburenganzira bwanyu n'amabandi bari muri zone de confort nyirangumbisha kenshi abivuga ati ngiwe abampa bano batipe n'abakanda ni kubyumva nimutaratumura abo bantu mu musubira uburenganzira bwanyu byibuze muri iyi minsi mwemufite icyo kurya murabona ko nari nabigezeho nimucike intege kandi abandi banyarwanda nimuhaguruka ku bwinshi nta gushidikanya ko mutazabona n'abandi baza ni benshi bafite ibibazo muzahaguruke niko bigenda ahantu hose iyo mwahagurutse niko mwabibonye uburenganzira bwanyu burubahirizwa 5/5 umuturage yahagurutse nta demokarasi ishobora guhagarika ijwi ry'umuturage ntibibaho niyo mpamvu itajya batanga cyangwa polisi ngo yarasa ariko mbonye ko polisi mu nshingano zayo izi ikigomba gukora kubarindira umutekano muri kubyumva niba bakandara bakanga guca mu cyumba ariko umunsi ugeze ibyo mukora bigeze bari obije kubarindira umutekano biri mu nshingano zabo kandi polisi y'urwanda ni polisi ifite amahugurwa yabyize benshi barahuguye rwose pe ntimugire icyo kibazo niyo mpamvu mubona babafashe neza bakabaganiriza bakanabana ka promesse amasezerano kandi ibyo mubona batezanyije n'umuti biracyubahirizwa sibyo muhaguruke rero mucane ku maso mube n'umuze gusesa abagina agasa muzuri sha kuba ngo rekanga umutanga wa polo rwose mubwire ngo ngo aburane ngo ubundi bamubabarira atahe itswi izo mbabazira izo mbabazi ntabwo yabasabye polo yahagurukiye kubarwanya
gusubira yize kurwanya mu kibwo bwabaye kubera ko imana yabonye ko afite urubasha rukomeye kurusha ubwo nawe nikekeraga kubanetariza nta sasu rivuze akoresheje ijwi rye gusa akoresheje ifoto ye gusa akoresheje visage ye gusa arabahabya ntibuge tujya kuyaha amaboko ubwo ngeze batangiye gutegura ibihano kugira ngo twarabumvishije ubu niki bazatoragura utwo tugirwa gutegetsi twose inteko ishinga amategeko y'ubufaransa mwabonye umugabo bita mukwege arimo bari kumusezeranya ko ikirego cy'amapingi ripoti kigomba guhagurukirwa kandi igomba gukurikiranwa igomba gutangira abarimo bavugwamo bagakurikiranwa ndashyira inkuru mpaka video gasobanuye mu kinyarwanda nta ndi bubaka bashyireho nyuma mukaza kukumva neza ubwo iba igiye gushyira amategeko ya kangahe hari amerika hari abadepite b'u Burayi hari abadepite b'Ubwongereza hari sena y'Ubwongereza hari abadepite b'Abafaransa izo ni inteko ishinga amategeko zikomeye hari ambasaderi nk'uko bababwiye w'Ubudage wigiriye mu gace kaza ati stop hari ambasaderi w'Ubuholandi ndimo gifasha u Rwanda ku buryo budasanzwe wigiriye mu gace ati stop iyo yarangiranye mugomba gusaba gutanga ubutegetsi banyarwanda intsinzi tuyirimo turi mu ntsinzi ndasuhuza abanyarwanda batwumva mwiherereye ku mugabane wa amerika by'umwihariko ndasuhuza nyakubahwa wa perefe Marco Joker ugira ngo ikomera cyane uw'agaciro abanyarwanda turakwemera ntuzaceceke ntuzacike intege mu rugamba turi kumwe turiho ndasuhuza cyane by'umwihariko minisitiri w'itangazamakuru muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu mahanga madamu Flora Karenzi mu kazi akora kadasanzwe kubwitange birenze banyarwanda mwabonye mwarebeye kuri abo bantu mugahaguruka namwe mukumva ku burenganzira bwanyu bibareba mujya mureba umusaza Matata nta kiryama amasaha 28:28 ari gushaka umuti w'abanyarwanda mwese kuko we aho ari yicecekeye yakiberaho neza bimuhagije ariko mwe mwahagiza kugira ngo mukunde mugire ubuzima bwiza ndahamagara nye politiki bandi muri hehe sosiyete sivile muri hehe ntabwo ariko tuvuga muri sosiyete sivile ntabwo imenye muherereye nkize babiza nyuma dufite umusaza turi arakera mu Rwanda ngiye bapima hirya kwa yanga babiza nyuma polisi igitondo cyo kuri uyu wa mbere abaregwa bose bari bitabiriye iburanisha usibye Paul Rusesabagina iburanisha ryatangiye umucamanza ahamagara buri umwe wese mu baregwa 20 akitaba ageze kuri Rusesabagina haba guceceka ari we cyangwa umwunganira mu mategeko nta n'umwe wari mu cyumba cy'iburanisha uruhande rw'ubushinjacyaha rwabwiye urukiko ko Rusesabagina yahamagajwe ariko akanga kwitaba bakomeje kuvuga ko ibi biri muri raporo yatanzwe na gereza ya Kigali afungiyemo bifashishije ingingo z'amategeko banzira ko bafite uburenganzira nganzira bwo kuburana n'ubwo Rusesabagina yanze kwitaba urukiko mucamanza yasabye abandi baburanyi baraho kugira icyo bavuga kuri iki cyifuzo cy'ubushinjacyaha bamwe bagaragaza ko nta mategeko yishwe kuko Rusesabagina yacumbijwe mu buryo bwemewe n'amategeko ko mu gihe atakwitaba urukiko bitabuza urubanza gukomeza abandi bari b'abanyamategeko Murekatete Ariete na Ngamije Gido bagaragaje ko Rusesabagina yacumbijwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko muri iyi raporo ikozwe na perezida Nyarugenge bigaragara ko gereza ariyo yamenyesheje abaregwa niba iyo karite rero bayifite aricyo urukiko ruza gusuzuma wenda mu rwego rw'amategeko kugira ngo birebwe ko yaba yaramenyesheje mu buryo n'umuntu yabikurikije amategeko ese wamenyesheje gereza koko ifite ububasha kuko tuzi ko abanditsi cyangwa se abahesha b'inkiko b'umwuga aribo bamenyesha mu gihe hagaragaye ko ari gereza yaba yaramenyesheje twumva yaba tutakurikije amategeko mu gihe abanyamategeko bagaragaza impungenge bafite ku itumizwa rya Rusesabagina ubushinjacyaha bwo bwagaragaje ko guhamagara Rusesabagina byakozwe mu buryo bwemewe n'amategeko bavuga ko ihamagara ryakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga ko icyo gereza yakoze ari ugusohora urupapuro mu mashini gereza ikamusaba kurusinya ubushinjacyaha kandi bwanumvikanishije ko irihamagara ryanamenyeshejwe abunganira Paul Rusesabagina aribo Gatera Gashabana na Maitre Rudakemwa Felix ubushinjacyaha bunavuga ko Rusesabagina yanze kwipimisha COVID-19 bigaragaza ko yaragambiriye kwanga kwitabira iburanisha bigamije gutinza urubanza abaregwa bamwe bajuririye ibihano bakatiwe basaba ko byagabanywa abaregera indishyi nabo bajurira bavuga ko bahawe indishyi nke ukurikije ababo cyangwa ibyabo babuze mu bitero bya FLN naho ubushinjacyaha bujurira ko abo bwareze bahawe ibihano bito icyemezo cy'urukiko kizatangazwa kuri wa kabiri isa 10 z'umugoroba
Rusesabagina ufatwa nk'ukuriye abaregwa iterabwoba muri uru rubanza umwaka ushize yakatiwe n'urukiko rukuru rushinzwe kuburanisha ibyaha byambukiranya imipaka igifungo cy'imyaka 25. Umuryango wa Rusesabagina waruherutse kumvikana mu bitangazamakuru uvuga ko atazitabira iburanisha mu bujurire kubera ko atizeye ubutabera. Rusesabagina Paul yahamijwe ibyaha byo kuba mu mutwe w'iterabwoba no kugira uruhare mu gikorwa cy'iterabwoba. Yagizwe umwere ku cyaha cyo kureba umutwe w'ingabo utemewe mu gihe ibindi bikorwa byakorewe mu bitero bya FLN no gutera inkunga iterabwoba bigize icyaha yahamijwe cyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Gana ijambo ni iryanyu. Rakoze cyane Madame Ministre, Madame Perezida w'Inteko, namwe badepite mwese, nejejwe no kuba mwantumiye uyu munsi. Abanza nkabibutsa imirimo nakoze cyane cyane igihe nari mpagarariye ishami rishinzwe indwara zandura. Mu gihe cy'imyaka 15 nabaye umujyanama wa guverinoma zitandukanye z'Ubufaransa ku birebana n'ibyorezo n'izindi ndwara n'ubuzima bw'abaturage muri rusange. Mu gihe cy'imyaka myinshi nabaye Perezida wa komite ishinzwe inkingo n'ibijyanye n'ikingira muri iki gihugu cy'Ubufaransa. Byumvikane neza ko ntari anti-vax cyangwa abarwanya inkingo nk'uko ibinyamakuru byinshi byabivuze, ahubwo ndazishyigikira cyane. Ndetse muri OMS nabaye vice perezida w'ihuriro ry'impuguke rishinzwe ibijyanye n'inkingo mu Burayi, kandi ikarita ya OMS y'Uburayi ni nini cyane kurusha Union Européenne kuko ishyiramo ibindi bihugu byo muri Europe ndetse n'ibyo muri Asia yo hagati, Isirayeli, Turikiya n'ibindi n'ibindi. Ibyo rero nibyo nakoze bigendanye n'ibyorezo ndetse n'inkingo. Jyewe ufite ubutumwa bubiri bw'ingenzi nifuza gutanga muri iki cyorezo. Nuko habaye ihirikwa rya siyanse ndetse n'ihirikwa ry'uburenganzira. Bahiritse siyanse kuko nk'uko byagiye ahagaragara abitwa inararibonye, abanyepolitike bacu bifashishije, n'abantu bafite inyungu zabo bwite bagomba kurengera basangiye n'inganda zikora inkingo. Iyo batanga ibyemezo ntibatanga nibura ikintu kimwe cya siyanse bagendeyeho. Ku giti cyanjye nziranye neza na perezida w'akanama k'impuguke mu biro by'umukuru w'igihugu. Njyewe namumenye muri 78. Muri iki cyorezo naramuhamagaye ndamubwira nti Jean François ntago twemeranya, mbifuza ko habaho kujya impaka kuko utanga ibyemezo gutyo nta kintu cya siyanse werekanye. Nuko izo mpaka arazanga. Niyo mpamvu ndaha nta mpungenge mfite. Murazi maze imyaka 2 ndi mu rugamba n'ibinyamakuru byo mu Bufaransa. Nanditse ibitabo 2 bitigeze bivuguruzwa mu bijyanye na siyanse kuko harimo imigabo yose ifatika. Ibyo mvuga byose bifite isoko kandi nagiye nshyiramo isoko yanjye. Sinigeze mpindura imvugo mu gihe cy'imyaka 2 kandi nta n'uwamvuguruje nibura ku ijambo rimwe naba naravuze. Mu byemezo rero nta mugabo n'umwe baduha mu buryo bwa siyanse, kandi niyo ubonetse twabonye habamo forode nyinshi cyane. Ibinyamakuru bikomeye bikuru cyane hano ku isi bigatangaza ibintu by'ibinyoma. Ngira ngo mwese muribuka ibyabaye muri Lancet Gate, ubwo ikigo cy'imiti kimwe cyishyuraga impuguke kugira ngo zitangaze inyigo y'ibinyoma kuri chloroquine maze bayiteshe agaciro. Iyo nyigo yahagaritse ikoreshwa rya chloroquine mu isi yose. Hanyuma kandi muherutse kubona ikinyamakuru cya British Medical, icyo bise Pfizer Gate, cyerekanye ko bimwe mu nyigo Pfizer yakoresheje kugira ngo ibone uburenganzira bw'urukingo rwayo byari bihimbano. Ibyo mu Bufaransa nta kinyamakuru na kimwe cyabivuzeho uretse agace gato gusa muri Figaro. Inyungu bwite mu nararibonye ubwazo no mu binyamakuru ni nyinshi cyane. Ibyo sibyo bivuze nta nubwo ari amakuru mahimbano, ni amakuru yashyizwe hanze. Leta y'Ubufaransa hejuru y'amamiliyoni isanzwe iha ibinyamakuru muri iyi myaka 2 gusa yabihaye miliyari 3.
miliyari eshatu mu gihe leta yirirwa ivuga ko ububiko bwabo nta kirimo. Ibyo kandi byakubatse ibitaro byinshi bitandukanye. Hanyuma kuri izo nshinge bise inkingo, mu gihe cy'imyaka myinshi nafatwaga nk'impuguke mu Bufaransa, mu Burayi ndetse no mu isi yose ku bijyanye n'inkingo, ndabamenyesha ko ishyano rikomeye ryatugwiririye muri iki cyorezo ni ukuba baratwemeje ko izi ari inkingo. Ntabwo ari inkingo habe na gato. Ikibihamya ubu ni uko zitarinda, zitabuza kwanduza, ndetse zitabuza no kuremba. Ndetse mu bihugu byitabiriye gahunda y'ikingira cyane, byagaragaje ko 90% y'indembe zifashwa guhumeka n'ibyuma ari abakingiwe doze ebyiri na doze eshatu. Nakomeje kubisakuza cyane ko izi atari inkingo. Rero rwose ni uguhagarika ibyo bisazi byo gushaka gukingira abantu bose ku ndwara itakinica. Tuzi kandi ko hakabijwe kubyibushya imibare y'abarwayi ndetse n'iy'abapfuye, hakorwa teste mu buryo butemewe n'amategeko ya siyanse. Uwari ufite uburwayi bwenda kumwica bukamuhitana mu bitaro, bamuhaga teste pozitifu bakavuga ko yishwe na covid kandi yishwe n'ikindi bizwi. Hanyuma icyantunguye cyane nk'impuguke mu by'inkingo ni uko ku rukingo rusanzwe bisaba nibura imyaka 10 kugira ngo ruhabwe uruhushya. Ishyano riteye ubwoba ni ugukingira abagore batwite, kuko ubusanzwe bisaba indi myaka 10 nyuma y'uko urukingo rwemewe kugira ngo barwemeze ku bagore batwite. Ariko ubu mu mezi mbarwa uruhushya rwari rwabonetse. Ikimpangayikishije ni uko hatari inyigo za siyanse mu byemezo biri gufatwa. Iyo leta ivuze ngo hakenewe doze eshatu, vuba henyeshanishe eshatu zirindwi ntituzi aho bizagarukira, nta nyigo n'imwe ya siyansi bihari yo kwerekana impamvu y'ibyo byemezo. Nahagaritswe umutima cyane no kumva mu gihe cy'iki cy'umwaka ushize ikigo cy'ubuvuzi cy'Uburayi kivugira neza ko kitazi ibigize urukingo byose, kandi nyamara ariyo yatanze uruhushya ngo zikoreshwe. Bwana, turabasaba kwerekeza ku musozo, nta mwanya munini dufite, mufite nibura umunota umwe. Yego, murakoze. Icyo tuzi ubu ngubu tugendeye ku mibare yashyizwe ahagaragara ni uko uru rukingo rumaze kwica abantu 36,000 mu Burayi, 25,000 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byiganjemo 100,000 y'abasportifu. Inyigo yo muri Amerika yerekana ko impfu z'abarwaye kanseri ziyongereye cyane nyuma yo kubakingira. Ndizera rwose ko urugero rwiza ari uko ibihugu bitakingiye cyangwa byahagaritse ikingirwa nibyo bihugu icyorezo cyarangiyemo. Urugero ni nk'Ubuhinde. Ku kijyanye n'amategeko, navuga ko ibiri gukorwa byose binyuranyijwe nayo, kubera ko uruhushya rw'agateganyo rutangwa gusa iyo habashije kwerekanwa ko nta muti n'umwe ushobora guhangana n'iki cyorezo. Kandi hari 100,000 y'inyigo zatangajwe zerekana ko imiti ihari. Urugero ni nk'Ubuhinde rwose bwatweretse ko imiti ikora irahari. Turacyari mu cyiciro cya 3 kigeragezwa, kandi mu mahame mpuzamahanga no muri kode ya Nuremberg birabujijwe ndetse kiranazira kuba wagira itegeko umuti cyangwa urukingo bikiri mu igeragezwa. Kandi umudepite wese utora bene iryo tegeko ashobora gukurikiranwa mu nkiko mpuzamahanga, ndetse agakurikiranwaho icyaha cy'indengakamere, icyaha cyo gushyira mu kaga ubuzima bwa kiremwa muntu. Ubwo rero batangiye kuvuga ku bana, reka baribo nsorezaho. Hari abana bari kwicwa n'uru rukingo rwa COVID, kandi imibare ihari irerekana ko abicwa n'urukingo ari benshi kurusha abicwa na COVID ubwayo, kuko imibare y'abishwe na COVID yo ni zeru.
Nzi abakobwa babiri bato 17 na 20 bagize ikibazo, umwe n'icy'umutima undi n'icy'ibihaha, nyuma yuko bakingiwe iminsi 8 barapfuye. Ni ibintu nari ntarigera mbona mu buzima bwanjye. Izi si inkingo, nta genzura zakorewe, tuzamenya neza imikorere yazo mu myaka myinshi iri imbere. Ndabashimiye. Ces vaccins ont augmenté l'épidémie. C'est les pays qui ont eu le plus de vaccins, qui ont le plus de cas actuellement. En France, 25% des cas de Covid sont survenus depuis moins d'un mois, qui est le même temps pendant lequel on a fait 15 millions d'injections vaccinales. Comment se fait-il que dans le pays dans lequel on a le plus de vaccinés, il y a le plus de cas? Voilà, c'est, vous l'avez compris, André Berkoff qui recevait le professeur Raoult. Fanny, on pose les affirmations, vous nous dites clairement si c'est vrai ou si c'est faux. La première, les pays les plus vaccinés sont les pays les plus touchés par l'épidémie aujourd'hui. C'est ce qu'on a entendu, c'est vrai ou c'est faux? Eh bien David, c'est vrai, c'est le cas des pays européens, à commencer par la France. 90% des plus de 12 ans sont complètement vaccinés, 78% de la population totale. Et quand on regarde les contaminations, eh bien la France est le troisième pays du monde le plus touché, derrière Chypre et derrière l'Irlande. Il y a beaucoup d'autres exemples par ailleurs. Le Danemark, 80% de sa population est doublement vaccinée. Et il est, vous le voyez, le cinquième pays européen en termes de contamination. Encore plus frappant, le Portugal, 90% de personnes totalement vaccinées, un record en Europe, et il est le sixième pays du continent pour les contaminations. Et on pourrait en citer beaucoup d'autres, l'Espagne, l'Italie, la Belgique, ou même Israël, l'un des pays les plus vaccinés du monde, en tout cas en ce qui concerne la population adulte, et là-bas aussi, Omicron s'emballe. Dans le reste du monde, c'est aussi le cas de l'Australie, 77% de sa population est complètement vaccinée, et pourtant aujourd'hui elle fait face à un mur de contamination. C'est le cas aussi de l'Argentine, alors qu'à l'inverse, dans la plupart des pays africains, vous le voyez, eh bien, ils sont très peu vaccinés et très épargnés en même temps par cette épidémie. Et si le président Kagame a dit qu'il y avait une courbe, il y a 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 Sijiru muyobozi. Mugenzi tamwa bakuru yapfuye kera. Yararangiye. Tuyobowe n'umurambo umva. Turambiwe kuyoborwa n'umurambo wa Paul Kagame. Turabirambiwe, turabirambiwe. Twe turi bazima, nta murambo uyobora abantu bazima. Mwikorwe umurambo wanyu, mujye gushaka iyo muhamba. Leta jenerali, leta rusange, muri tuyo ni sawa. Ariko igizwe n'abantu baheruka baryutwara umutwe abandi basuzugura abaturage banyereza abo bose bagira ngo bafite umutima mubi tuse purubu niyo mpamvu rero perezida wa repubulika agomba kwigaragaza nyine muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe na kabiri dutangiye kugira ngo abaturage bongere bahumeke bongere binyagambure bongere bavuge ibibazo byabo bamureba mu maso perezida akifungirana aho yifungiranye ntawe uzahaba ntawe umuvugisha baratoba mbahikaze muraya makuru muri aka kanya iburasirazuba mu rwanda abantu bagera ku 115 bamaze gufatwa bashaka guhunga igihugu kubera inkingo za covid-19 abaturage 115 mu turere dutandukanye tugize intara y'iburasirazuba bamaze gufatirwa mu bice bitandukanye by'imipaka bashaka guhunga igihugu ngo kubera gahunda yo kwikingiza covid-19 ubuyobozi buvuga ko rero abagifite imyumvire idahwitse buri kubigisha kandi abenshi bagenda bahinduka ibi byatangajwe kuri wa kabiri tariki ya 11 mutarama 2022 mu kiganiro cyahuje itangazamakuru n'ubuyobozi bw'intara y'iburasirazuba perezida akifungirana aho yifungiranye ntawe uzahaba ntawe umuvugisha baratoba baramushaka kuba bamaze igihe kinini bamubona agenda begera mbere ko corona virus kibazo cya covid-19 kigera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda akabegera akabatega amatwi akumva ibibazo byabo akabikemura mu gihe inzego z'ibanze zabaga zarabakinaguje nicyo rero gikenewe
muzi mpera z'umwaka wa 2021 bari gusaba cyane batugutuma cyane ati turashaka perezida wacu turashaka kumubona kugira ngo yongere adusubize muri mwuzu twahozemo yongere adusubize akanyamuneza twahozemo kuko abanyarwanda bafite ishavu ryinshi bafite agahinda kenshi bashaka gupfungurira perezida wabo perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ku isi yose bamaze kubyemera ko papa aba afunzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Basangiye bamushimuta bamukorera n'iyicarubozo noneho no muri jugement y'urubanza twese twabonye ariko leta yarabihakanye kandi n'inzego z'ubutegetsi zarabihakanye ndetse n'inzego z'ubucamanza. Hari abantu bakurikiye urubanza Independent Trial Monitors nabo banditse muri raporo zabo American Bar Association na Coney Foundation banditse yuko urubanza rwari uri unfair n'abategetsi bo mu Burayi ejo bundi bamaze gusaba yuko papa arekurwa. Ariko ikibazo iyo uvuze ngo abategetsi bo mu Burayi none leta y'u Rwanda ivuga ko abategetsi bo mu Burayi badategeka u Rwanda amategeko akurikizwa n'ay'u Rwanda mwebwe ibyo mubisubiza kugwike? Uburenganzira bwa muntu bwemewe ku isi yose kandi hari na international justice. Ibyo u Rwanda rwasinye kuba partenaire kumwe n'ibihugu byose ku isi no kwemera justice, tukwemera law and order, no kwemera amategeko yanditse yo kurespekta uburenganzira bwa muntu.